navugaga ntabwo ikibazo kiba ari uko abantu bakubaka imbaraga nka kuri ikibazo si uko inama nk'iriya yaba ahubwo ni uko bashobora no kubaka imbaraga zihanahana imyanya zigahanahana amasoko zigahanahana imyanya y'akazi zigahanahana iya politike bagafungisha uwo bashaka bakarekuza uwo bashaka bigakunda rumva mu buryo buri objective ntabwo wafata sena ngo uyitegeze ngo uyihirinde ishyaka muri politiki igira ibarwa n'inkoko yego nta cyoroshye cyo gihe ishyaka mwaba mwumvikana ntabwo wafata bavuga ngo muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab mirano yina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye. Tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cy'abona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa se ukaba ufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije, Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique. Neza neza uhita ubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, interineti, parikingi, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Parking yabashyize gorora kuko ibaha apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo ubabwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri nimero 0788 57 0002 cyangwa se 0786 96 35 741 bakwakire na yombi. Urashaka ahantu ho gukorera kandi hisanzuye? Inyubako Make Link yiteguye kwakira ubucuruzi bwawe n'ibindi bikorwa binyuranye. Inyubako iri kuruyenzi neza ku muhanda haberanye n'ubucuruzi: supermarket, pharmacy, kenkayori, coffee shop na restaurant, bar, liquor store n'ubundi bucuruzi bunyuranye. Gana inyubako Make Link. Abashaka gukora ubucuruzi bwa coffee shop, bar na restaurant, iyi nyubako yubatswe mu buryo buborohereza ubucuruzi burimo ibikoni n'ibindi bikoresho binyuranye. Inyubako Make Link ikora ku muhanda munini imbere ndetse n'inyuma, ikaba hagati mu zindi z'ubucuruzi ku muhanda ahantu hagaragara kandi hagendwa, ikagira parking ihagije, internet n'ibindi byose byorohereza ubucuruzi bugezweho ubu. Hamagara kuri nimero 0786 36 35 41 41 uhabwa andi makuru.
Centre Scolaire Saint-Charles Rwanga riri kivugiza mu murenge wa Nyamirambo riramenyesha abantu bose cyane cyane ababyeyi bifuza kuharerera ko batangiye kwandika abana bazahiga mu mwaka w'amashuri 2023-2024 mu byiciro byose. Ku bindi bisobanuro birambuye mwabahamagara kuri nimero 0783153434 cyangwa se kuri 0788885639. Abakunzi b'umuryango TV ndabasuhuje mbahaye ikaze mu kiganiro. Mu ijoro ryakeye Perezida Paul Kagame w'u Rwanda nyakwa Perezida wa Repubulika yarakuye mu nshingano bwana Habitegeko François uyu nguyu yarasanzwe ari guverineri w'intara y'Amajyaruguru ndetse na Madame Esperance Mukamana uyu nguyu yarasanzwe ari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka. Hatanzwe ibitekerezo byinshi cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bakavuga bati guverineri Habitegeko François azize umucanga wa koko ntago hamwe cyo bashaka kuvuga ariko bwo hari ibitekerezo batangaga. Ariko nanone Madame Esperance nawe yavuzwe mu bitabiriye inama y'abakono imaze kweguza benshi yabereye mu karere ka Musanze. Joseph akuzwe umuremyi ku murongo wa telefone ndagusuhuje. Eh, urakoze cyane Joseph. Mubatanze ibitekerezo nakomozagaho nawe nakubonye ku rubuga rwa X rwari rusanzwe rwitwa Twitter, nawe hari ibitekerezo watanze kuri izi mpinduka aho wagize uti umukuru w'igihugu ashobora kuba yarebye muri VAR akabona ibitego bimwe byatsindishijwe intoki bikaba ngombwa ko byangwa, ariko na Madame Esperance Mukamana nawe ashobora kuba yaritabiriye cyangwa se yanitabiriye inama y'abakono. Uku kweguzwa kw'abayobozi bikomeje, hari bamwe bari kubati se ni Tour du Rwanda, twabifata dute? Ese ni haba ari ikibazo cyabaye kinini mu gihugu cyose twe tukaba tukibirebera hano hafi? Kuri reka ko reka ko iyo ukurikiranye ibibazo bihari. Halo, ndakumva. Iyo ukurikiranye ibibazo bihari kajari kizinama y'abakono zishobora kwiyongera zikarenga abashashwe uko abagiye gukurikirana basanze ibintu bimeze. Yego. Bigeze kubikomaza mu biganiro n'ubundi ukuba abakono bahura n'abagesera barahura n'abandi bajyaga bahura abenegitori bajyaga bahura. Ariko buriya guhura kwawe bishobora kuba iby'imiryango, ariko inama nkiri ikaba politike, nicyo kintu ngira ngo kiri kubamo gisa n'igikomeye. Ashobora gusanga abantu bakora bakajya mu bintu bisa n'iby'umuryango ariko ari amatsinda yashuwanse buba. Kuko urumva hahisabwa uba mutipe waramwumvise wahagurutse muri ra nama yabaye n'abavuga rikijyana Perezida wa Repubulika yagiranye n'abavuga rikijyana i Musanze. Yego. Avuga ko ayoboye umurenge ariko hari amatsinda y'abantu ageze muri 20 adashobora kugira icyo akora mu murenge atababashije. Asa naho aribo bafatira umurenge ibyemezo. Pero uriya mudamu urumva niba umudamu uyoboye ikigo cy'ubutaka kubitsa ibyangombwa by'ubutaka bya twese. Yego. Icyo ni kimwe. Kubaga we yajya mu kintu cy'itsinda kandi rigaragara ko rishobora kubaka imbaraga zindi. Icyo kikaba kimwe rishobora kwinfluensa n'andi matsinda abantu bakicara bati n'abandi bari guhura bari kwishyira hamwe bakubaka imbaraga. Kandi nono mu gihugu abantu ku giti cyabo begejeho meritokrasi, begejeho umuntu abona ikintu yagikoreye, umuntu abona ikintu yakigize. Ni nayo mpamvu ujya kubona ukabona ukumva ngo n'imwita ashobora gushyiraho abamere bageze muri bangahe. Yego. Akabimika rwose agashyira meya ahashaka mujya bishakiye akabavetinga akabashyiramo mu myanya y'akazi bazi tifuri ibirenge bikagenda gute ku buryo mu kazi nka kuri ababirukarwe za Rulindo nako za Gakenke na Musanze ugasanga abantu baravuga ko bagiyemo mu buryo butagira. Icyo rero navugaga ntabwo ikibazo kiba ari uko abantu bakubaka imbaraga nka kuri ikibazo si uko inama nk'iriya yaba, ahubwo ni uko bashobora no kubaka imbaraga zihanahana imyanya zigahanahana amasoko
zigahanahana imyanya y'akazi, zigahanahana ya politike, bagafungisha uwo bashaka, bakarekuza uwo bashaka, bigakunda. Sinzi numva icyo kintu. Yego. Inama si uko yaba. Ariko niba batangiye gukora ibintu bigakoreka. Buriya nk'abarokore baravuga ngo Imana iravuga bikaba, buriya itangiye kuvuga ntibibe. Nimwe bita bayari. Yabikiri Imana. Buriya ntabwo inama yaba ibikiri bayari. Rero n'abandi bayirimo bashobora kubigwamo, nkeka umuntu ushobora kurokoka n'uwase. Uwase na wenyine. Bashobora kuzarokoka. Madamu Nyirasafari muri sena. Kanuko n'undi nawe cyafite kiho kirarangira. Wa mugani arabibazaga iki kimurindiye muri sena kahe nawe tuziko ari itabiri. Manda nta n'umwaka urimo, ntago nibuka neza itegeko ryayo niba bashyiraho undi, ariko buri abiro yiwe. Biriwe n'umukombozi, perezida wa sena. Ora vice perezida no wa FPR. N'uyiyoboye ni mushyashya. Rumvura mu buryo buri objective ntago afata sena ngo itegeze ngo ihirinde ishyaka muri politiki igira ibarwa n'inkoko. Yego, nta cyoroshye cyane. Ubwo ishyaka mwaba mwumvikana ntago afata. Bavuga ngo tugiye kwisiga gutyo gusa byitumenye ibiberayo. Gushyiraho undi habura umwaka haba harimo no mu mikorere yiwe uburyo yakorana n'abandi. Uriya yakoranye n'uwagiye azi uburyo ibyaho byikaraga. Kandi vice perezida niwe ubashinzwe iby'ubutegetsi n'imarumba, abashinzwe imirimo yose iberamo ikigo n'uburyo kiba gihungabanye. Ikindi nanone ni ukureba n'ibi byose mwize influence, n'ibyo byose by'itangwa ry'akazi, n'ibyo by'itangwa ry'amasoko afitemo imbaraga zingana iki. Yego. Ariko nk'uyu mudamu w'ubutaka bishobora kuba ariho kujya mu ibyo n'iyo nama akajyayo, icyo kikaba igihanga kimwe. Akazi ibibazo biri mu byangombwa by'ubutaka ubu ngubu ofete hamenewe bakoze igishushanyo mbonera cy'igihugu, ariko abantu bakimanipira uko babonye mu nyungu zabo. Ya batari inyungu z'igihugu rusange. Mpamya ko nawe araruhutse. Baragiye mbona ko aruhutse. Ushobora gusanga umuturage arajya kuri muri sisiteme mu cyangombwa cy'ubutaka bakamuha ahantu he hagenewe ubuhinzi. Yajya mu manza za expropriation bakamuha ugasanga yajya mu mujyi wa Kigali agasanga ngo ni mu nganda. Cyangwa ni mu mujyi wa Kigali ukamubwira ngo vana ibyo ngibyo byo mu butaka aho ngaho ngo igikomeye ni ibya hano. Uburyo wibaza ni leta ebyiri mu bijyanye n'ubutaka. Bamwe bafite gushinga icumu ngo rihamye. Bamwe bafite ibyo bakurikiza abandi bakurikiza ibyabo kandi ubutaka n'igihugu kimwe. Banki ishobora kuguha inguzanyo, biri ingaruka ziba zihari ni izihe? Banki ishobora kuguha inguzanyo y'ubuhinzi. Yenda y'ubwubatsi. Yego. Kandi ugasanga akarere kawe kashyize mu miturire. Mu cy'ubutaka ni mu miturire, akarere kawe karashyize mu ngano. Banki ikaguha inguzanyo inyuranye n'icyangombwa cy'ubutaka. Bihuye n'icyangombwa cy'ubutaka kiri muri sisiteme, kuko nicyo twese twagisesingaho. Yego. Wamara kuzuza bakakubwira ko wubatse mu gishanga, kuko akarere kawe kashyize mu gishanga. Ufite hari ibibazo byinshi byari byarananiwe guhura, gusa hari byinshi bakoze. Ni umudamu w'umuhanga. N'ubundi umwanya ntabwo yari ingarigari. Icyo kipinye tukibuka. Nawe sirage ry'iwabo. Ntabwo. Gusa nanone turi gutakaza abakadire baba mu mirimo inyuranye, kandi turacyakennye abantu bajya mu myanya. Ariko ni na byiza ko habaho na rotasiyo nanone. Rero we mbona ko uretse n'iby'abakono n'ubundi hari hageze, ntacyo yari akitumariye kigaragara kihari. Ibyo yakoze yari yarabirangije. Abantu ku giti cyabo, akarere n'abandi bantu bafite inyungu zabo aho naho bamanipiraga ibintu bye mu buryo bworoshye rwose, kandi nta mbaraga bifiteho. N'ubu hari imanza, hari abaturage birirwa basiragira kubera bahawe ingurane zidahuye na ntuza na zidahuye. Akarere kabonaga kazatanga ingurane nyinshi kagahita kabivurugutanya, kagaraye uburyo bukazoroshya. Kuko ntabwo ingurane burazingana mu buhinzi, ibiciro biri hejuru. Yego. Agakurikiraho mu nganda.
se ubwo sinibuka hasigaye e no mu bucuruzi hagenewe ubucuruzi iyo mpamvu tuyita ingurani ikwiye ibigomba kubikwiye bitewe naho ari urumva rero nk'abantu bagiye gukora intuza bajyaga ugasanga mu karere ngo twe twagenye ko ari ibi bihaje ukabura uko utabara urumva rero ibye amagi yarashize mu nkoko byari ibyo uburyo bari gukurwa mu nshingano tugende no kuri iki ngiki cy'abakono bizoroha ko undi muntu ushobora kujya kwa actinga cyangwa se ushobora guha umwanya wavuyemo aba bantu bari muri kirya cy'abakono banakurikiye mu bundi buryo bishobora kumworohera ku buryo ashobora gushyira ibintu ku murongo tukongera tukabona nyine ubutabazi butandukanye nubwo twahabwaga n'aba ngaba bakoze amakosa rega buri asinse n'abakono ntagiye abayobozi batashimburanye yego rega haba hari framework y'imikorere yego ibintu bigenda gutya ibitambitse byemezwa naba kuko urugo rw'igihugu rugendera ku birongo bigari rwicara asiruka mu gatuti hari gahunda yagira inka yego abaturage bakennye bagomba guhabwa inka zibaye ifumbire zibahana amata mu guca imirire mu guca ubukene muri gahunda zo guca ubukene hakazamo kasubira inyuma gatoya yego igihugu gifata gahunda zo guca ubukene abatekereza bakicara bagatestera hakazamo izo za VUP hakazamo izo yitwa ibyimejeje yego gira inka hari gira inka yego hari ibikorwa remezo bigenda hirya no hino gutanga umuriro kugira ngo ibira byose birangira bitanze akazi hirya no hino yego kubona agasantire wagira ngo usange badasubira usange batari sarado kuwafire ibira byose ziba ari gahunda zo guca ubukene ariko ziri ku rwego runini rw'igihugu uko zimanuka rero bari abayobozi nibo bazishyira mu bikorwa nibo bakurikirana implementation yabo twebwe n'abaturage ikidukubita ntitumenye n'icyadukubise nuko itsinda ry'abantu ridashobora kuduha abayobozi rishingiye ku bushobozi rigacingira ku cyene wabo cyangwa bafite inyungu muri abo bantu atari ba bandi bazi icyo dushaka n'icyo baje kudufasha umuntu akaza gutyo ni nayo mpamvu buriya ari ikintu kiharajwe mu nama zinyuranye iyo ugiye mu nama z'ubutegetsi iyo wazivumbye habaho gutuka abayobozi yego guverineri akoresha inama ya ba meya bahonda minisitiri agakoresha inama ya ba guverineri na ba meya bahonda meya akoresha inama ya ba gitifu bahonda gitifu akoresha inama y'abakozi bahonda none se meya bahonda ba gitifu abayobowe uko baje ubundi niyo sisiteme y'ubutegetsi uhonda hejuru nk'umusumari bikagenda reka ni ukuvuga meya yahonda ba gitifu hari n'ubwo ahonda nabo bavuganye mbere y'uko baza ibyo birahari aho niho haba hari ikibazo kuko abanyarwanda bagira n'ibanga ariko baranavugana so rero ntabwo ari ikibazo cy'uko abantu basimburana si ikibazo cy'uko bamwe bavaho n'impamvu biba byagize ni uguta umuntu we yagiyeho buramamya ko ntabwo turi kubona kajoriti z'abakono gusa yego turaza kubona n'iza gatabara abakono ushobora kuba ari ni ukuva kuri kimwe ujya ku kindi cyateje ikindi y'abakono yibutse abantu barebe muri vare barebe amabi ye yose mbere yuko yitabira yari muntu cy'ubundi byagendaga bite yakoraga ibiki bakayiterura bayiterura rero bagasanga byibuze mu iburengerazuba ni Rusizi Nyamasheke Karongi Rutsiro Rubavu Nyabihu na Ngororero turere turindwi mu turere turindwi ugasanga Kibirigawa wa Rusizi meya wa Ngororero n'uwa Nyabihu n'uwa Karongi nibo bagiyeho yenda mu buryo utavuga ngo si imbaraga za runaka ariko wakumva wa Rubavu wakumva wa Rutsiro wakumva wa Nyamasheke n'uwo wa Nyamasheke nawe arimo harimo akaba ugasanga kugira ngo abitegeka ajye Nyamasheke hari ajye mu burengerazuba harimo akaboko ka gatabara
era turacyafite rero za haracya ndundi nibasimburwa uko bagiyeho tuzakomeza tujye tubona shonki bitumye nirotira wa mbwa nagiye kubaza nti habitegeko France nawe ugeze kumuvugaho dukurikije ibyo yakoze mu majyepfo ikaza kurangira abaye guverineri kumva ngo yavuyeho none zo nyarukuru yari yarayimara iki cyari nyarukuru yahisize mu buke nuko yayisanze urumva imishinga twabonye yo yari imishinga yo kwibuka abaturage leta yagurutira vugita abaturage hanga hato batazajya muri isagenzi nyuma y'ibitero bya Nyabimata yego batazifatanya n'umwanzi w'igihugu batazifatanya n'abatera igihugu batabarwa ubwo nizo terminologie zikoreshwa hari ibihugu bundi bacurika ikibuga abantu baterera hari ahubwo noneho bakabakubita kurushaho mu Rwanda hari ikibazo babita ahubwo kurushaho barabatetesha bagisagara bahunga ahitwa za Kibayi na za Mugombwa na za Muganza bahunga leta yisibaho umuhanda ukoze neza nubwo cyakoze na bisi igerayo abaturage bava mu bwigunge aho ngaho rwose icyo gihe babonaga Uburundi ari bwo bwiza kurusha u Rwanda kuko kugera i Butare no kugera i Burundi Burundi ni wari kugera i Butare byari bigoye kurenza uko umuntu yajya mu kindi gihugu i Burundi gushakirayo itegeko yavuye Nyaruguru amaze imyaka icumi kuva Nshiri ugera i Huye bikiri amasaha atandatu hari yakira umuhanda mubi w'igitaka itagisi mwiza itagisi mwiza hakiri kumva mubwire hakiri hari ibibazo by'amoko utamenye umwiryane uba muri nyobozi buri gihe abamwungirije bahora bava abagitifu bava aho ariho ubuka harimo abareze uturere harimo abaciwe amafaranga ntabwo n'umwanya wa mbere yabonye ko ari uguhoza abaturage ahantu nise numva impamvu igitego cyatsindishijwe akaboko arbitre atapfa kucyemera ntabwo birari Nyaruguru nuko kari akarere n'ubundi kakare nta mwenda zandi igitego kazigamye ikaraho ariko kumbwira umuntu w'Inyaruguru ngo wabaye uwa mbere bahembye ntewe wawe Nyarugenge yabaye akangahe cyari ikinya ntabwo avuga imihanda iri kujyayo siye si y'akarere ntabwo ari imishinga y'akarere nibyo Nyaruguru perezida yagombye kwemerera abaturage bizenguruka akarere igerayo ibyubaka by'ibitaro bya Munini ibyo byose harimo ibintu byagiye bigira kandi kunoza z'abayobozi ibintu byo byarimo intuza byarimo ntabwo ariyobora akarere ka Nyaruguru yigeze abasha guhuza imitwe yose yabashaga kugatekereza nimwe mpamvu perezida ubona ari guhana abakono cyane by'abakozi ni ukugira ngo atazavuka imitwe y'abantu ku ruhande rwabo gutekereza ukwayo n'uwageragezaga bitekereze arebereho abakoloni mu ishyirahamwe abega bakajya hamwe abanyiginya bakajya hamwe abakonya bakajya hamwe abaki bakajya hamwe u Rwanda ruzaba u Rwanda yaba ari barikanizasiyo reka nkubwize none tugeze mu karere abatutsi bagatuye bakajya hamwe abatutsi batakamo bakajya hamwe abahutu bagatuye bakajya hamwe akarere nyobozi kajya n'ibica abagitifu bamwe bakajya kuri abandi bakajya kuri uyu ntubashe kubahuza ariko so ryita iry'imyumvire uryita iry'abaturage bananiranye uryita iryane yaba ari imiyoborere itarabashe kureba kure hakiri kare ahubwo rero njye nakubwiraga nyine nihanda akarere namwe n'abandi igitego kaba kazigamye biba biraha ko muha intara rero cyane ni bimwe byo kwigabanira bisanzwe ariko ntabwo yari umukandida mwiza w'intara yari yagabanye neza gusa reka buriya hari ikintu tugomba gutandukanya ubuhanga bwa mate na fizike si bwo buhanga bwo kuyobora biratandukanye na politike rwose ahubwo mu Rwanda turacyafite ikibazo politike ni ikiza abantu abatekinisiye bakahazaharira bigatuma umutekinisiye wari ufite icyo azi washobora kukugira icyo ahindura akajya muri politike kugira ngo ajye guhaha yirirwa ahiga politike umufundi mwiza dufite ari bugwa ahiga ikote kuko niryo rigabura najya kumbusharije najya kuba direkiteri mu kigo nka RTDA azaba yora ubusa kandi bosi we biganye yacyura yose yaranamukopezaga nicyo kibazo rwose birasaba rero ko duhindura politike niba ari ahantu ho gukira ahubwo hakaba ahantu h'ubwitange niyo mpamvu n'uvuyeho twese tuvuga ngo arapfuye aba yishwe n'iki tuba twabigize igitangaza tuba twabigize igitangaza wa mugani kandi twirengaje ko hari ubundi bumenyi afite bwa mutunga kandi buriya ntunagire ngo bavaho baduciye ntibaba bararaye kudakoresha mu nyungu zabo se
wa mugani buri niki ndayiruvuga ahubwo wabaye tati eh hano neze tuko bagaza bavuga namategeko abuje kwari tegeko ryishyuza abantu indatu eh baba ducitse ariko turabyihora kuko baba ari abacu eh ndawundi ni imiyoboro iriho mu nzego z'ibanzira cyaya 2006 kandi umuturage wa 2006 ntabwo ariwe tukibona nyuma y'uburyo ajyaho bwasubiye inyuma gusa na 2006 uburyo gitifa ajyaho umurenge bwasubiye inyuma uburyo w'akagari ajyaho uburyo abakozi babona akazi ni ibintu by'ikimenyane ni ibintu biri aho bidafite icyo bikurikiza by'abanyembaraga bari aho bakoko bubaka imbaraga zabo tunakomeza rero tubona ibintu umeya wa Rutsiro ntiwamenya uburyo yageze i Rutsiro cyakora rero wamuganisha ubundi ntabwo wamenya umuntu wamuteretse naho yari aturutse meya Janine ntabwo wamenya uburyo yasimbuye Habyarimana ariko ugasanga nka perezida ubwo yabasuraga mu kwa gatanu niwe wari ushinzwe kumva ubuhamya success stories z'abazabwira perezida ukumva niwe ntabishima nahubwo meya bari kumwe bakira imbaraga mu bitugu bagiye kumurwaje kare ari kumutegurira aho bazamutereka mu kwa cyenda mu kwa munani meya yakweguzwa akabona ndahise amusimbura direct abari mu buryo bari abantu bubaka imbaraga zabo nkeka rero ko hari kajoriti zo mu nama y'abakono tuzabona na kajoriti za ba gatabazi ubona tugiye kubona na kajoriti tena zigiye gukurikira guverineri ziri inyuma nanone ya guverineri nawe abyaze kunze nawe arazisigiye genda bimanuka nagushimiye yose urakoze cyane abakunzi b'umuryango TV reka mbashimire nibyo nibyo twavugaga ku mpinduka zaraye zibayeho cyangwa se abaraye bakuwe mu nshingano icyo bazira icyabiteye ndetse n'icyerekezo u Rwanda rwifuza kwerekezamo ariko byose bigamije kongera guha umuturage agaciro no kubaka igihugu gihuriweho n'abanyarwanda bose bazira ivangura ariko bagamije iterambere ryabo n'iry'igihugu muri rusange reka mbashimire rero ibitekerezo byanyu nk'ibisanzwe like na comment turabyakira ku muryango TV ibindi biganiro nakagaruka. Ciao. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya stasiyo ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwanda Maje no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0788 35 35 38.
Usanzwe utembera ukorera cyangwa se ukaba ufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije. Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique. Neza neza uyitubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, internet, parking, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Parking yabashyize zigorora kuko ibaha apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro yubabwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri numero 0788 57 0002 cyangwa se 0788 63 35 74 1, bakwakire na yombi. Urashaka ahantu ho gukorera kandi hisanzuye? Inyubako Miclink yiteguye kwakira ubucuruzi bwawe n'ibindi bikorwa binyuranye. Inyubako iri ku Ruyenzi neza ku muhanda haberanye n'ubucuruzi: supermarket, pharmacy, kenkayori, coffee shop na restaurant, bar, liquor store n'ubundi bucuruzi bunyuranye. Gana inyubako Miclink. Abashaka gukora ubucuruzi bwa coffee shop, bar na restaurant, iyi nyubako yubatswe mu buryo buborohereza ubucuruzi burimo ibikoni n'ibindi bikoresho binyuranye. Inyubako Miclink ikora ku muhanda munini imbere ndetse n'inyuma, ikaba hagati mu zindi z'ubucuruzi ku muhanda ahantu hagaragara kandi hagendwa, ikagira parking ihagije, internet n'ibindi byose byorohereza ubucuruzi bugezweho ubu. Hamagara kuri numero 0786 36 35 41 41, uhabwa andi makuru. Centre scolaire Saint-Charles Rwanga riri kivugiza mu murenge wa Nyamirambo riramenyesha abantu bose cyane cyane ababyeyi bifuza kuharerera ko batangiye kwandika abana bazahiga mu mwaka w'amashuri 2023-2024 mu byiciro byose. Ku bindi bisobanuro birambuye mwabahamagara kuri numero 0783 13 15 34 00 cyangwa se kuri 0788 58 57 63 9.